ejo twarebeye hamwe noneho ngo mbere yuko ushaka abakobwa cyangwa se nubone ibintu ku mukobwa runaka uzigera umushaka cyangwa se uzabigende mu gake. Uyu munsi wa none rero namwe bakobwa cyangwa se bagore, nubona umusore mukundana cyangwa se wumvaga ari umuntu mwashakana ariko ukamubonaho zino ngeso, ugiye muri guteretana muri kumenyana ukabona umusore cyangwa umugabo ukamubonaho ino mico tugiye kurebera hamwe itandukanye igera muri irindwi, uwo mugabo nushaka uzabivemo hakiri kare wa mukobwa we. Ngiye buri abakobwa ngenana barabura, abahungu mujye mubitondera ibi bintu tugiye kurebera hamwe. Nubibona ku musore nibishoboka uzamuve wigendere. Buriya nimba hari ikintu cyanya cy'abantu bose bakwiye kumenya, urukundo ni kimwe mu bintu bya mbere byiza Imana yaremye kuri iyi si. Ndetse ikintu cya mbere Imana yadushizemo twese ni ubushobozi bwo gukunda ndetse no gukundwa. Ngo nta kintu cyiza kiryoha ku isi nko gukunda ndetse nawe ugakundwa. Tukivuga ku bintu byo gukunda no gukundwa ntararenga hano, kano kantu ngo Imana ngo ikintu gikomeye yaremye kiryohera abantu, gukunda no gukundwa. Tutararenga hano rero iyi cyose si muyikunda, banza urebe none nimba warakoze subscribe. Ibintu by'urukundo nidushaka tujye tubirangiriza kuri iyo subscribe dukomeze. Ariko iyo bigeze mu gufata umwanzuro noneho ku mukobwa wo kuvuga ati nzabana nande bikunze kugorana ku bakobwa. Abakobwa buriya ni abantu bagira umutima mwiza, umutima woroshye, ku buryo rimwe na rimwe ububeshyi bw'abagabo bushobora gushuka umukobwa ugasanga yageze mu magari kwicuza avuga ati uyu muntu ntago ari we twateretanaga pe. Wagera mu rugo ukabona umugabo mwakundanye araguhinduka ukavuga ati ni wa muntu twakundanaga, bikagucanga kubera utugambo twiza abakobwa nabo bakatugendera cyangwa se n'ibindi bishuko byose. Niyo mpamvu ngo umukobwa buriya ni umuntu wegerwa n'abantu benshi kuva akiri muto, atiritwa n'abantu benshi babona ubwiza bwe cyangwa se uko yimereye bamwegera ari benshi. Rero ngo biri mu bintu bimugora guhitamo umuntu bazabana. Ati abakobwa akenshi baba barababwiye ati nujya gushaka umugabo uzashaka umugabo uguha keya, uzashaka umugabo ugukunda, uzakwita akita ku bawe n'umuryango, nyine ibintu nk'ibyo nyine byo biba biri mu mutwe w'umukobwa akazashaka umuntu nk'uwo. Ariko ugasanga umwana w'umukobwa nibyo bamubwira gusa bakarangirizaho, ntibigeze bamubwira ati bamubwiye ubwoko bw'umugabo agomba gukunda ibyo akora, ariko ntibamubwiye abagomba kwirinda, kuko abagomba kwirinda hari igihe baza bihishe muri ya shusho y'ibintu bamubwiye ya keya y'umuntu ugukunda ukora buri kimwe, ugasanga ntago bakubwiye umugabo ugomba kwirinda ukameze wa mukobwa. Uyu munsi rero reka turebere hamwe ubu bwoko bw'abagabo barindwi cyangwa se imico y'abagabo barindwi wa mukobwa ugomba kugendera kuri. Umuntu wa mbere wa mukobwa ugomba kugendera kuri cyangwa se wa mugore we ugomba no kubimenya ko utagomba gushaka umuhehesi. Nimba ngo hari ikintu cya mbere abahehesi bazi, abahehesi ni abantu bazi kwiyitaho, baba basa neza, bavuga utugambo twiza, bazi nyine icyo umukobwa akeneye kumva, icyo barakizi. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umwana w'umukobwa uri kuvuga ati cyura musore